Come on, come on. Tell him to say, Jays, my son, woo. Then now, then us. Boom, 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 Ariko papa wabaye gute? Oh! Wambwa. Ejo nicyo. Ariko papa, uburi. Uzwa nta kintu kimbabaza. Nuko twa dufite umusozi muremure, ariko ngo dusigaranye nzi teretse gusa. Ko njya numva ngo kuva rugurungo kugera epfa ku muhanda wose harahanye. Urasetse. Reba hari ya hatu yabakiremo za cadastre. Hari hose muri zatura neza. Hari hose harahanye. Ese amafaranga mukamwara yamajije. Amafaranga. Mu bagore. Ngo wonyine de nungu ko twibero nakwiyogoshesha, nakwiga, naki. Imibero yacu sinzi ari ihe mu buzima twibereye. Papa none bya ni cyo byo kiye. Ndonda akora beat wa mwana. Kibazo biragwira. Papa. Nifuzaga amafaranga tujye kwishyura mituweli. Cyuko kesho rwambagwe. Bimbere senye. Mwije kumurenge no bazitanga. Asivuga gutyo naso nubufite. Kumurenge bishyura no mu kiciro cy'ambere gusa. Katwe gutyo mu cyagato. Umva ibyo no byaho. Umva rero ngubwire sha. Ibi byose ni nyokuboshye. Urumva? Nubaneza kugira ngo muzinduke mu ntero mwawe. Ariko domina nagorwa we. Ndarenga nashwita. Wagorwa se. Mararenga. Amafaranga yose wagiye urya ama miliyoni yose. None tukaba tubayeho nk'imbwa. Umva rero nkubwire. Ugomba kudaha amafaranga tukishyura mituweli. Cyuko kesho rwambagwe. Bimbere senye. Ariko urumva igihe waherewe unyitira abana ngo nimbwa. Urinda unyitira umwana ngo nimbwa nukubera iki? Papa, bino binago bigarukiranga bibozo ubugomba kubimenya. Umva sha ndabizi n'ubundi ko mufite umugambi wo kuzamfungisha. Ariko nta kintu muzantwara we ngiye rudahusha. Ashaka imodoka yanjye vuba ahangaha. Ndaza kwifata saa tanu. Ntanzo? Ukasamuka bi kuma magayi wawe na saa kuko kanzuko atari byiza kuko ariko nta kibazo gihari umugore wanjye yagiye kwa muganga na James kandi ashaka kugira ngo twiganire kuri bya bibazo byacu. Okay, niba wizeye umutekano nta kibazo kuko nje nanga ibintu bindugaye rwose bino tugende bino tujye mu nzu tujye kuganira nayo. Reka inzirirwamo ntabwo ivugirwamo hasoni tuguma hangahe niho heza kuko nuwajya kuza twaba twamaze kumubonaka. Mbaru Dahusha, kyo ngo uhamagariye ndashaka kugira ngo umfashe dukuru ya mukobwa mu nzira. Kuko nidutindaho gatoya araduta muri gereza. Kandi umbwize ukuri. Niba utabishoboye, umbwire ngewe ndabyikoreye. Humura rwose icyo kibazo utundi gikemura. Mpita neza ikintu cy'umweru. Ndiba amaze kugikemura rwose. Ntugire ikibazo. Okay. Ndagikemura vuba cyane. Ikindi kandi. Ugomba kumenya ko biriya bintu bikomeye cyane. Tugomba kwirinda. Ndabyumva. Kugira ikibazo. Ahubwo reka njye njye kwitegura. Ndi gukora narangiza icyo kibazo hakika. Okay. Sako gaho. Kazimira sizi yanditse akimara kumenya ko yakoze yishwe yahise agenda
uru rupapuro rushobora kudufasha kumenya uko dukurikirana n'ibintu byose. Ako uri umugabo utangaje pe. Ariko navuganye na mama arambwira ngo umuhimu ndazagendesha. Ni ukuvuga ngo rero mugomba kumuherekeza mu kigo cy'indege. Nagende basanze mama we natwe tumenye uko dukurikirana n'ibintu byose. None se ubwo njyewe gute ntabwo ubwo ngubwo bari kumushakisha. Icyo ugomba gukora gusa ni ukwitonda ukitwararika ukamenya uko witwara. Kandi mwarakoze cyane pe. Ibi bintu nibigenda neza tuzabashimira. Ya ibyo ntabwo ari byo kwihutira hano kandi nabyo tuzabirebaho igihe cyabyo nikigera. Gusa kandi mubwire irakoze ntabwo mwe kujya asohoka mu gihe akiriya ntaragenda kuko bishobora kumuteza ibibazo. Reka rero ngende ubwo ntagenda wirinde nawe. Mama ushobora kumbwira ahantu mwashize irakoze? Mama irakoze mwamukoze iki? Mwamukoze iki mama? Mama si wowe mbaza mama ndeba hano mama. Ndakurongana. James urundi ukuntu nize kubera riri cyane ry'agakobwa ry'umwanda wanjejewe. Hasoni. Mama buri rumbwira hano. Urambaza irakoze ngenda mushinzwe. Gicucu. Mama bari ukambwira ahantu mwashize irakoze kuko mama buri. Mama wambwira ahantu mwashize irakoze ko. Ariko ubundi wowe. Mama rumbwira ahantu mwashize irakoze ndakwinginze mama. Ariko jya muzereka amazina. Irakoze mwabishize. Wowe umbaza irakoze nkande. Icya mbere na mbere menye ko ngiye kari agakobwa ntigeze gakunda na gato. Wowe urambuze irakoze ubona ushobora kubona igisubizo kuri irakoze. Mama ushatse wanyumva mama rero nyumva basi. Mama irakoze twamubuze. Nagiye ni wabasanga nyina ari kurira babuza aho hari ntabwo bazahana ari. Turaha ariko ntago meze neza ndahangayitse tu. Kugira nkwibarize se irakoze asigaye abaye ko maze iminsi muhamagara telefone ye ntice. Sigaye aba. Yewe nanjye byaranyobeye. Amaze iminsi itatu yose ataboneka. Ubu nibajije ahantu yagiye nimba yarapfuye. Nimba yaragiye hehe ubu nanjye byaranyobeye. Koko mani ibintu biri kumbaho koko ni ibiki kweri. Aho bigeze rero ni ukureba polisi ikadufasha muri iki kibazo. Wenda ashobora kuba yaranapfuye badufashe kuba twabona n'uwo murambo. Nje mureka nkubwire. Reka basi turebe ko hashira nk'icyumweru nko ku wa mbere aribwo uzabijyamo si byo? Nabwo nta kibazo kangende ubwo turakomeza twishakishe nyine turebe ko twamubona kambe ngiye ahubwo nataboneka ubwo uzakorwa wambwiye koko James tuza urumva mana nyagasani tuza ngarurira uwo munda rwose ndavuze ngo tuza irakoze niba hararahari niba harazaza ariko wikwigira umusazi ariko nta nakubeshye gye irakoze nta nubwo meruka no kumubona ubu ndabuhande mama ndabuhande mana nyagasani wambabareye kukangarurira umukunzi wanjye ihangane byose ihangane mwana ni ukuri ihangane ihangane rwose humura irakoze wawe zaboneka sibyo ngaho haguruka ihangane reka tubone humuka tukwagira reka kuntera agahinda mwana wanjye ubona iyo wowe gutse ngiye ntabara koko mwana ihangane rwose ndagusabye irakoze wawe irakoze. Mama nge ntabwo nabona afite irakoze. Ngarukira aho kuri sibyo rekera aho kuri mwana wawe
Numvise namwe mwabimenye. None se kireke iby'umukobwa wacu wabuze hari ikindi? Mama! Mama! Umurambo wa yarakoze ngo bahusanze kuri Nyabarongo. Umvise nabi pe. Oya ntago bishoko. Ngo batoraguye murambo wa yarakoze. Oya, ntago ariwe. Ngiwe narinyuze hano ngo mbibamenyeshe kugira ngo wenda muze gukurikirana itangazo ku mugoroba mwumve ko bakongera bakabivuga. Sawa urakoze. Samwirirwe. Batoraguye murambo wa yarakoze. Nibyo se. Babimenye
kuko ufite icyo usobanura mu buzima bwanjye ngankomeza nanjye nkukomeze turwana urugamba irakoze nagukunda mukunzi wanjye sinshaka kukureka.